abiringi yabantu barabahe mukira ndetse babahanga maso bakaba kozi soni wowe ntujuhemuka kandi nuko zisoni nkuzani ijambo ry'ubuhanuzi rivuga ngo Yesu Kristo aracyakora haleluya ibihe byose waburimo amateka yose wabufite ubuzima bwose waburimo ndakubwiza ukuri Yesu Kristo aracyakora abantu bari gushobora guhangana n'ibi bihe turimo ya COVID-19 baba Kristo n'abantu bari guhanga amaso kuri nyiri bihe kuruta kuyahanga kubi Yesu ashimwe bakundwa ba Shiloh TV minsi myinshi ndabasuje mwese muri rusange koko kwiza kw'Imana kubane namwe ni Jacques Musonera kandi kuri mikoro ariko se kandi uribaza ngo Musonera ari kumwe nande nago apfa kubimenya ariko kubera ukuntu mukunda reka mukwerekana kumwe n'uko z'Imana bamwita pastor reka atwibwire amazina ye yose murakoze cyane nkuko mukozi imana yarabisobanuye nubundi ni Pastor Bosco umushumba w'itorero na Youth Church rikorera mu Rwanda hari Kanombe ya ndagushimiye rero Bosco imana igumugisha mwinshi namwe mudukurikiranye imana ibahe umugisha ndabizi neze ko mugiye kuryoherwa kubwa imbaraga z'ijambo ry'Imana tujye kuba turimo twumva hano hari abantu benshi bakomeje kubaza ngo Bosco ni muntu ki Bosco ni muntu ki numu papa numusore atuye hehe ya Bosco uravuze ngo Bosco ni muntu ki Bosco ni umuntu ordinaire ariko ufite imana ire extraordinaire aha nkunze kubwira abantu bababwira ngo buriya nubwo turi abantu ordinaire ariko Kristo twizeye twamenye adukoresha ibintu biri extraordinaire ariko mu bisanzwe Bosco ni umuntu cishije bugufi uri simple usabana ukanira n'abantu bose ariko icyo ngamije cyane ukubwira abantu Kristo ni ukubwira abantu Kristo Bosco biro byaranangaje cyane ni wowe mu pastor ngira ngo nabonye bwa mbere ari umu pastor w'umusore byaje gute ya burya imana ukihamagara burya ihamagara mu buryo bwayo ntabwo imana ihamagara nk'abantu yego imana mu buryo bwayo ifite ukuntu ihamagara rero yaraduhamagaye turayemerera yego ariko kandi ufite amakuru ko imana yaguhamagaye kuvanye mu kazi ngo ngo ahembwaga neza ngo uri imbere ya mashini ariko ngo imana irakubwira ngo sohoka byagenze gute ya giye nagize umugisha nkirangiza kwiga muri Nirake yego muri 2014 yego nahise mbona akazi ntabwo nigeze rwose mba umushomeri yego kuko ryari isezerano mbona akazi mu kigo cya Rand Center murabone urabone ibintu byo kwandika ubutaka mu Rwanda yego nige umukozi wa mbere wabikozemo ariko imana iza kumusangaye kuko yabonaga yuko hari undi muhamagaro wundi shaka kumpamagarira uvuga butumwa wo kuyikorera imana irambwira ngo sohoka aho ngaho songa ushaka harahandi hano nkeneye kugira ngo uzankorere wabyakiriye ute kumva usohotse muri office ugakiga ugatanga imfunguzo wabyakiriye ute cyangwa se kusezera boss ukamubwira ngo mvuye mu kazi utamubwira ngo ngiye no mukandi wabyakiriye ute mukozi imana icyo kintu mbajije uyoboye n'umwuka w'imana yego deje ndabyibuka ndabyibuka deje mubwira yuko nseze yakazi yarambwiye ati Bosco mu byukuri ibintu uvuga urabihamya neza arambwira ati banze usohoke hanze uzunguze umutwe gatatu ubanze wumve ko utasaze ndamubwira mu byukuri deje ntabwo nasaze gye ndu umukozi w'Imana harahandi hana Imana ishaka ndumva ngayo nguko nuko byagenze wowe wabyakiriye ute nyine Imana ikubwira ngo ufunga akazi hari ukuntu Imana yemerera umuntu agakora akazi gasanzwe ariko agakora n'umurimo w'Imana byose akaba yabifatanya akagira igihe cyo kuba mu nama akagira n'igihe kandi cyo kuba ari mu kazi gasanzwe wowe wabyakiriye ute Imana irimo ikubwira ngo va muri ako kazi injira mu murimo wo kunkorera urakoze Musonera urabona buriya Imana yari maze iminsi bimbwira yego naryama mu ijoro Imana ikambwira ngo nubwo uri muri akazi ariko so ngushaka harahandi hantu ngushaka inzozi naziragiraga buri gihe uko ndyamye imana ikanyohereza abamarika bayo ajya kubona nkabana marika w'imana mu nzozi ndyamye akambwira ati by'ukuri n'ubwo uri muri karakazi ariko harahandi hantu bose ngushaka yego ubwo rero urumva kumvira imana ntabwo byangoye cyane kuko imana yari maze iminsi ibinganiriza integura buryo umuntu imana izakoreshira abanzi kamutegura ya rero nza kumva imana ndagiye namubwira deje ndamubwira mu byukuri ndari umukozi mwiza ntabwo nakererwaga ntabwo nasibaga nakoranaga umurava nari mfite umwete n'ishyaka mu kazi ari nayo mpamvu deje yambwiye ati mu byukuri Bosco ko tukwizera nk'umukozi mwiza hano niki gitumye usohoka aha ngaha muri Rand Center
namubwiye nti mu byukuri nubwo nari umukozi mwiza harahandi hantu hanigiye ku umukozi mwiza mu bwami bw'Imana ati harahandi harugiye ku umukozi mwiza aho ni ku ruhande rwa famiye bo babyakiriye gute gutekereza ko bararwanyije barariha baravuga ati turi umwana wacu yige none ibintu wizgiye ibintu waruhiye ibintu wagize gute sibyo ugiye gukora amahubwo uhinduye none ugiye kwinjira muri bya bintu kandi muri cyo gihe ndatekereza umuhamagaro ntabwo ari ikintu abantu bumvaga wenda ngo muri iyi minsi mbere byari binagoye kumva ngo umuntu ngagiye kuba ngo umukozi w'Imana ngo bumvaga atari umuhamagaro umuntu ashobora guhagararamo ngo umutunge na famiye babyakire gute mu rugo kibazo cyiza cyane rwose iyo wera umwuka w'Imana mu byukuri guhamagara kwanjye nemera kuba nasezera ku kazi byatumye mama umbyara akizwa ayo namateka ya byatumye mama umbyara akizwa ntabwo yari atarakizwa ariko mu byukuri mubwiye uburyo nseze ya kazi niwe muntu wabanje kundwanya bwa mbere arambwiye ati mwana wanje nakwishyuriye Minerve uriga guhera muri seconde ya muri kaminuza muri Nake ndakwishyuriye ku mafaranga yanjye igofi yanjye none mbwiza ukuri uburyo usezeye kare ya kazi ari cyo gihe mwana wanje twaje dukeneye kugira ngo tubone umusaruro wawe ndamubwiye nti mama harahandi hantu numva Imana impamagariye kuyikora kandi humura zabaho neza papa musonero no urana meze nabe oya ware bakurubeze byo nabashidikanya ku Imana yakoze imirimo n'Imana rero burgihemba neza ntiyambura n'ukuri igihe kiza kugera mama wambyaye abonye imirimo y'Imana Imana inkoresha icyumweru cyambere narabwo namateka mariye mara nkoze agashot samari nkoze akarizimika gufi cyane icyumweru cyambere hinjiye mu rusengero umuntu urwaye sida mbanda musengeye muha gacupa kamazi uramubwira ati yanwe ndamubwira nti yawe amazi asanzwe yani ari yani urabyumva yitwa Rosa ntabwo rwose nukenera kugonza mukuzana neza mukuzana urabyumva yitwa Rosa numuririmbyi mubaririmbyi wo mu rusengero muri worship team ndatekereza iwanyu nahagiye kirekire nshora kubana na mose urabyumva aririmba muri worship team nukuvuga ngo mu cyumweru cyambere ni naramaze kwinjira ha handi Imana ishaka Rosa yinjira mu rusengero none Bosco ikibazo ndi buze kwibaza wahise utangira church cyangwa banje kujya gufatanya n'abantu urakura amaze gukura Imana iguhumamagara ko kugenda wenyine nakwanga abantu tutaza kubashyira muri confusion urakoze cyane amateka maremare ntabwo burya iteka hari ikintu bita spiritual father kugira umubyeyi umwuka umva rero haraho nabanje guhagurukira haraho wabanje guhagurukira aho nahagurukiye ariko urumva aho ngaho nsezera mu kigo cy'ubutaka Imana rimwe impamagarira kujya kuyikora none ufungura ministeri yawe cyangwa church yawe ufungura ministeri yawe uhagarariye yego nka head wayo aha we ni ukuvuga ngo mbere yuko none se ikijyanye n'izo mpano avuze ahantu ukoze asunyibutsibuye ndimo ndibaza ikijyanye n'izo mpano izo mpano wari usanzwe uzifite zo kubasengera abantu ibyo mirimo igakoreka cyangwa se umaze kwemera umuhamagaro none usezeye nibwo Imana atangiye gukwereka ikintu kiri muri wowe utaruzi yes izo mpano zari ziri muri jyewe burya umuntu Imana izakoresha irabanza ikamutegura kandi haraho rutegurirwa urumva iryo toyo nari ndimo nayoboye korali korali gihe kingana n'imyaka 10 imyaka 10 n'umuyobozi wa korali urumva aho ukiri umunyeshuri uyobora korali umunyeshuri niga muri kaminuza nayo barakorali gihe kingana n'imyaka 10 ndiri muvuga butumwa mu rusengero Imana inkoresha mu buhambaye ariko Imana yarampaye isezerano ikambwira ngo hari igihe kizagera ugire ministeri yawe ufungure ministeri yawe ministeri yawe wa izo mpano n'undi zarakoraga icyo gihe zarakoraga ariko urumva zaragutse cyane zagutse none uhagaze mu bushake cyangwa se mu muhamagaro wawe ahantu Imana yashaka kugira amagara ukiyagera Bosco byagenze gute umunsi wa mbere nimo ndatekereza ni no bikomeye kwiyangaje ugafungura ugafata sare ukajyamo ni hari abandi bantu bari bakuri inyuma kugira ati mushumba tukuri inyuma cyangwa se wagiye muvuga ati uwiteka azazana abantu arabafite ndabizi abaza amavuta njye bazaza bankurikiye byagenze gute urabona buriya musonera maze iminsi nigisha ijambo rivuga ngo agaciro n'amavuta yego amavuta y'Imana yarandiho yarandiho umuhamagaro kuri warundi wa hari abantu bawuze bawuze uwo niwe wazanye abantu natanye n'abantu bane bane muri church bane muri church duhemo ndavuze ko ragasaba ari mukora duhemo story kubona uri pasteur wicaye imbere wa Kristo umwe babiri batatu bane hari uwabaye umuririmbyi muri bo undi abo mudiakoni undi byagenze gute uva mu rusengero nta n'intebe yabagamo umva twicara ku mukiye urabyumva ku mukiye hari akagoma akagoma ko dukubita n'igihe wayikubitaga iyo ngoma nkabwiriza ngahanura ngavuga mu ndimi babyumva ngasengera ba urabyumva turi bane ariko amavuta y'Imana nuko nemereye Imana aho yashaka kumba sinayinanira
udufite abantu bananiye imana yego ariko maze kuyemerera yego imana yankoresha ibyo ubutware imana ikoresha ibyo ubutware abantu bagenda baza abantu bagenda baza niho hazi wo nguwo roza ni mu cyumweru cyakurikiye nibwo roza yaje turamusengera akira sida ikintu nyivuge neza roza amaze gukira sida mu kajagari hariya ikanombe urabyumva bari bamuzi bari bamuzi mu cyumweru kindi cyakurikiye aba bantu bakora uyu murimo utari mwiza uburaya uburaya nakiriye indaya 200 mu rusengero zije bose bavuga ngo tuje kureba umuntu wasengeye Rose agakira se nuko icacu yagiye yaguka buri imana ifite inzira zirenze zacu ari wavuze ngo zirenze imyenge ya supernet urabyumva cacu igenda yaguka gutyo none se Bosco biragoye kuba warasubona abakristo ariko kandi nanone basanga bakoraga ko kazi byarakoroheye kuba wabahindura nabo bagahinduka bagakomeza abakristo beza cyangwa se babayikira rukanga hazabandi bano basanga komeze bahagume ariko bakagenda basubira byagenze gute muri make urabona buriya ikintu kigwana cyane abantu benshi bajya bakunda kuba bahindura abandi bo batarahinduka ariko iyo wamaze guhinduka guhindura abandi biroroha ubwo urumva rero ntago byigeze bingora ntago byakugora aho ngabo rwose bamonagamo imana imana bambonagamo n'imbuto ndimo ndabwira abantu muri iyi minsi nkabwira ngo satani ntarwanya impano z'umwuka wera ahubwo arwanya imbuto z'umwuka wera kuvuga ngo za mpano z'umwuka wera nari mfite nari ngereso n'imbuto z'umwuka wera no ugeze muri church yabona busko za mpano z'umwuka wera afite n'imbuto z'umwuka wera bigeretseho akahaguma ya imana igenda yagura umurimo gutyo nuko wayisukomeza umurimo w'imana waje gusengerwa nyuma cyangwa watangiwe warasengewe naje gusengerwa nyuma waje gusengerwa nyuma ndagushimye cyane Bosco none muri iyi minsi reka tuze kuganira ku kirujyanye n'umurimo w'imana cyangwa se imbaraga z'amasengesho muri iyi minsi bimeze gute byitwaye gute hanyuma yuko covid ije guma mu rugo zikagenda ziza ama eglise akabafunze byifashe gute mukozi w'Imana ya urakoze cyane kandi mu byukuri ikibazo mbajije ni ikibazo kiza cyane kirimo ubwenge bw'Imana umwuka w'Imana papa musonera nkubwiza ukuri urabona mu Rwanda hari bihe byaguma mu rugo tuvuyemo yego yego bitari byorohye abantu benshi ariko kiragiye cyaguma mu rugo kigitangira kuvuga ngo harabanditse baravuga ngo ni season ya kabiri hari season ya mbere yaguma mu rugo hari na season ya kabiri ariko gyewe amasengesho ni yatangiye muri ya season ya mbere urabyumva muri ya season ya mbere nibwo Imana yambwiye ngo ubwo mu Rwanda haje ijambo ryitwa guma mu rugo nawe shishikariza abantu ijambo ryitwa guma ku mavi ko karuruma gakomeye pe Imana iragutuma ngo abwire abantu yego ariko wihereye yo kuvuze ngo ni bwo wayatangiye nawe ariko babwire ngo ubwo guma mu rugo ije namwe mujye muri guma namwe mushyireho guma ku mavi guma ku mavi guma ku mavi ni kuvuga ngo ubwo abandi bari muri guma mu rugo kine nari muri guma ku mavi wari guma ku mavi nose Bosco koko duherukana nanutse ngabona warabyibushye warabaye ubuntu munini ubwo hari ayo masengesho niwe yakoraga gufata akantu byagenze gute erega ijambo ry'Imana riravuga ngo ntabwo dutungwa n'umutsima gusa n'umutsima gusa ahubwo dutungwa n'amagambo yose avuga rwa k'Imana ukabyibuha Imana igikushyiraho itoro reka tuzabura Imana icyohera abantu mwabyibushye muri guma mu rugo haleluya nababaye muri guma ku mavi mukabyibuha Imana ibiteho kandi ikomeze kubagira neza none se mukozi w'Imana niye message uyu munsi watuzaniye hari message wumva wazaniye abantu bo kuri Shiro TV tugira abantu badukunda cyane bavuga bati mujye mushyiraho gusa twebwe tuba turi tayare kugira ngo dukandeho dukomeze dukurikirane Bosco urwego amereje muri studio za Shiro TV ariko kandi nanone wajya guhumva ubundi wahatekereza gute ya Shiro TV uyibona ute hanze hano abamavuta abamavuta jewe sinyapfa kujya ahantu hatari amavuta ya nukuva ngo twarabisigiwe nubundi kabisa urakoze cyane kudushima urumva rero rwose ahangaha ndi mu mavuta gusa ndi kubyumva ndi kubisensinga rwose ndabizi rero umwe mu bahanuzi bakomeye muri iki gihugu cy'u Rwanda Imana ikomeje gukoresha mu buryo bw'imirimo ndetse n'ibitangaza niki utuzaniye muri aka kanya muri icyo gipfu muri ako gapfunyika hari mwiki ya ijambo mbazaniye ni ry'ubuhanuzi ndivuga ngo iki mushu ndivuga ngo Yesu aracyakora aha twereke wari bona he uzamure mikoro igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ibice byaho ngo ni 12 ahera ku murongo waho wa mbere bivuze ngo iki dusome mu izina rya Yesu ngo nuko muri icyo gihe umwami Herode afatira abo mu itorero bamwe kubagirira nabi yicisha Yakobo inkota mwene se wa Yohana abonye ko anejeje abayuda ariyongeza afata na Petero icyo gihe hari mu minsi y'imitsi midasembuwe amaze kumufatira amushyira mu nzu y'imbohe amuha abasirikare 16 kumurinda bane agira ngo azamushyira abantu Pasika ishize nuko Petero arindirwa mu nzu y'imbohe ariko iri jambo ndashaka kugendaho
ariko abitorero bagira umwete wo kumusabira ku Mana. Amen. Amen. Aha. Umuntu wese uteza amatwi hano muri studio za Shiro TV. Yego. Nkuzana ijambo ry'ubuhanuzi rivuga ngo Yesu Kristo aracyakora. Hallelujah. Ibihe byose waburimo. Amateka yose wabufite. Yego. Ubuzima bwose waburimo. Ndakubwiza ukuri Yesu Kristo aracyakora. Iri jambo dusomye ngo bafata Petero bamushyira muri gereza. Ijambo ryatubwiye ngo bari bamaze kwica Yakobo. Bamwicishije inkota. Yego. Ngo biyongeza na Petero. Kubwiza ukuri birashoboka yuko hari ibintu byari bigiye kuyongeza. Ariko reka mpanura ubuzima bwawe. Kampanura amateka yawe. Ibyo byari bigambira kuyongeza ntago biri kuyongeza. Hallelujah. Magaze amavuta agihanuze. Ndahanura ubuzima bwawe. Ndahanura amateka yawe. Aho wabuze inzira, Imana ihakwerekera inzira. Hallelujah. Aho wabuze igisubizo, Imana ihashyira igisubizo. Aho wabuze icyerekezo, Imana iguha icyerekezo. Ngo bafata Petero umukozi w'Imana. Yego. Bamushyira muri gereza. Ngo bashyiraho abasirikare 16. Yego. Ngo bane bane. Bari barinze. Aho Petero yarafungiwe. Abitorero bamaze kumenya makuru. Lepele kosi eta. Wanyuranyije amaboko y'ibitavuga Imana ibyuherutse kunkorera binkoze ku mutima. Wanyuranyije amaboko y'ibitavuga Imana ibyuherutse kunkorera binkoze ku mutima. Abitorero bamaze kumenya makuru ko Petero yafunzwe ukozi w'Imana. Ngo bamaze kumenya makuru. Bamaze kuyana. Bamaze kumenya makuru ko Petero yageze muri gereza. Yego. Ntibacogora. Ijambo ryavuze ngo abitorero ngo bagira umwete. Umwete. Ubundi muri iki gihe abantu ntibagira umwete. Baretse kugira umwete. Umwete ujyutuma Imana ikora ibitangaza. Umwete ujyutuma Imana ihawe ku ntebe kavuga ngo ninde muntu uri musenga? Ninde muntu uri muntakira? Ijambo ryarambwiye muri Yeremiya 3:3. Gatatu ngo ntabaza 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 mukobwa ntabaza musore ntabaza mugabo ntabaza mama we ndagutabara nkwereka ibikomeye. Ayi ijambo ryarambwiye none muri Yohana ubutumwa bwiza ibice bitanu ngo hari umurwayi wari umaze igihe kirekire kirekire cyane ategereje uwamujugunya mu kidendezi ngo benshi bajyaga bamunyuraho wagumaho ngaho. Ariko Yesu Kristo ngo rimwe yiyumvamo kunyura kuri kirya kidendezi Betesida. Yesu ngo hageze abazuri ya murwayi umaze ngo mbese urashaka gukira. Kubera igihe kinini cyane uri ya murwayi yaramaze kuri kirya kidendezi. Umurwayi aramubwira ngo simfite umuntu njugunya mu kidendezi. Nakuzana ijambo ry'ubuhanuzi rivuga ngo Yesu Kristo aracyakora. Hallelujah. Ukozi w'Imana. Yesu ngo ageze kuri kidendezi abwira uyu murwayi aramubaza ngo mbese washaka gukira. Urebye amagambo uyu murwayi yamushubije yaramubwiye ngo simfite umuntu ubunya mu kidendezi. Udufite abantu barimo bavuga ijambo ngo simfite, simfite uwampesha akazi, simfite, simfite ndi umukobwa, simfite uwandambagiza, ndatarantitse bimeze gutya na gutya. Nubwo ufite ijambo muri we simfite, ariko hejuru ya simfite hari imbaraga z'Imana. Hallelujah. Ni wowe Imana yantumyeho. Wowe unteza amatwi, wowe unkurikiranye ahangaha muri studio za Shiro TV. Umva ijambo ry'ubuhanuzi. Yesu Kristo aracyakora. Hallelujah. Uyu murwayi yabwira Yesu aramubwira ngo simfite umuntu njugunya mu kidendezi. Ngiyo niteguye nshaka kugira ngo njye mu kidendezi nkunda ntangamo. Yo. Wageze ku kidendezi warize nibyo. ufite lisansi. Diplome urayifite. Uri ku kidendezi ariko. Utegereje umuntu wakujugunya mu kidendezi mu hagati. Ngucyo kidendezi ngo cyariho amabaraza atanu. Ngo kandi buri baraza ngo ryariho umurwayi. Ariko uyu murwayi we yari afite specialty. Yari afite umwihariko. Ngo yari amaze imyaka 38 ategereje arindiriye. Nakuzaniye ijambo ry'ubuhanuzi rivuga ngo Yesu Kristo aracyakora. Hallelujah. Yesu ngo arangije abwira uyu murwayi aramubwira ngo umva. Ntabwo yewe njya ndanzika amasezerano iyo mvuze ngo kira ni nonaha. Reka mpanure ubuzima bwawe. Gukira ntabwo aresha. Gukira ni nonaha. Haleluya. Gukira si umwaka utaha. Gukira ni nonaha. Amavuta Imana ishyizeho. Umwuka w'Imana ndimo. Ntabwo ari umwuka uranzika amasezerano. Oya. Delecrome zalafo epi belegro zalakitre saki elegrome safo lepo ta kosi elegrome safo trakibe la koyasi.
Yesu ngwabwira uyu murwara amubwira ngo ukira ni nonaha ntabwo aresha byuka nonaha wikore uri bwa ugira gute utaho ugende. Haleluya. Tekeraho kwivovota tuvuga ngo ntabwo Imana gikora. Mukozi Imana udufite abantu bari mu gutuka Imana. Ngo Imana yarabibakiye. Ngo Imana yarabataye. Ariko ijambo ryarambwiye ngo Yesu Kristo uko yarari kijyagi. Haleluya. N'uyu munsi. N'uyu munsi niko akiri. Aracyakora ibitangaza. Aracyataba. Ijambo ryarambwiye mwagira kwizera. Akabuto ka sinapi. Ngo mwategeka. Ngo umusozi ukava imbere yanyu. Katabwa mu nyanja zamuka muri atmosphere yo kwizera. Haleluya. Zamuka mu kirere cyo kwizera. Paulo yavuze amagambo akomeye igeze kuba yavuga ijambo rikomeye avuga mu rwandano rwa kabiri Paulo yandikiye Abakorinto mu bice 4 n'umurongo wa 4 arababwira ngo iyo tubabwiriza twebwe ntabwo ari ibyacu byo tubabwira si ibyacu twa tubabwira Kristo ko ari umwami ukora ibitangaza uhindura amateka ukomeje gataho nga mu bice 4 by'urwandiko rwa kabiri Paulo yandikiye abikorinto mu bice 4 n'umurongo wa 16 yavuze amagambo akomeye aravuga ngo nubwo umuntu wacu w'inyuma agenda saza ngo ariko umuntu wacu w'imbere ngo agenda bamushasha. Haleluya. Ku murongo wa 18 yavuze amagambo akomeye mu bice 4 mu rwandiko rwa kabiri Paulo yandikiye abikorinto ibice 4 n'umurongo wa 18 yaravuze aravuga ngo twebwe ntabwo tureba kubiboneka oya ahubwo tureba kubitaboneka kuko ngo ibiboneka ngo nibyigiye gitoya ariko ibitaboneka ngo nibyiteka byose. Oya wa mukobwa uneza amatwi vana amaso kubiboneka wa musore we vana amaso kubiboneka amaso yawe naheze amaso yawe naheze tangira kureba kubitaboneka tangira kureba kuneza yima tangira kureba kumbaraga zima tangira kubona umugisha w'ima. Je mfite principle ngenderaho ijambo negative ntabwo njya ndyemera kuko ijambo ry'Imana ryarambwiye muri Matayo ubutumwa bwiza ibice 19 n'umurongo wa 26 harambwiye ngo Yesu Kristo abwira abigishwa barababwira ngo ibyo ntibishobokera abana babantu ngo ariko bose konafashishwe ngo ibyo ntibishobokera abana babantu ngo ariko kumana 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 oya si kwa anko oya ntaga ari kwa anko ntaga ari kwa mwene wanyu kumana ngo byose birashoboka. Imana yigeze gutuma Mose iramubwira ngo genda unkurira ubwoko bwanjye muri Egiputa nibutse isezerano nagiranye n'umugaragu wanjye Abrahamu. Mose yari umutoni kumana. Mose ngo abaza Imana ari batari kuwa mana we ko Farawo munsi ko nabayeyo njya kuhava ubu ni ngera imbere ya Farawo ndavuga ko arinde wantumye. Imana aramubwira ngo nduwe ndiwe ibyo zina ryanjye. Mose araseka abwira Imana atari koze Imana ubu ni ngera imbere ya Farawo ndamubwira ngo nduwe ndiwe ndiyo zina ryawe. Imana aramubwira tumva iryo zina nduwe ndiwe naryanga umubwire ngo nduwiteka. Farawo Mose yaramuse. Mose yabaye kwa Farawo igihe kirekire yarazi uburakari bwa Farawo. Haleluya. Haleluya. Ariko hejuru y'imbaraga za Farawo hari imbaraga z'Imana. Amen. Imana yongera kubwira Mose aramubwira ngo iryo zina nduwe ndiwe Farawo nataryemera nduwiteka nataryemera umubwiye ngo nduwiteka Imana ishobora byose. Mukozi w'Imana amafaranga ashobora byinshi. Yego. Amashuri yashobora byinshi. Ariko nabaga amafaranga yashobora byose. Yego. Amashuri ntiyashobora byose. Bene wanyu wiringiye ntago bagushoborira byose. Oya. Hari umugabo umwe utarigeze wambara agapfukamunwa muri iki gihe cya COVID 19. Ndafashijwe. Pito ki dremeza la gro. Hari umugabo umwe utarigeze wambara maske hano ku isi. Uwo mugabo nta wundi ni Kristo Yesu. Haleluya. Uwo mugabo isira mukeneye. Haleluya. Uwo mugabo amerekira mukeneye. Haleluya. Uwo mugabo mu burayi baramukeneye. Haleluya. Uwo mugabo muri Aziya baramukeneye. Haleluya. Uwo mugabo abaharabu baramukeneye. Haleluya. Uwo mugabo abanyarwanda baramukeneye. Haleluya. Uwo mugabo nta wundi ni Jesus. Haleluya. Jesus amateka yagezemo. Amateka arahinduka. Ntabwo yigeze yambara maski. Ayi talagrome safo abiringi y'abantu
barabahe mukira ndetse babahanga maso bakaba kozi soni wowe nujuhemuka kandi nukozi soni habwi kuso mana yacu kukurabikwiriye mana ntumeze nk'abantu ngutubwira ibinyoma kandi ntukora nk'abantu ngo wicuze icyo wavuze ukomeze isezerano kugeza ibihe ibihumbi mana ntumeze nk'abantu kandi ntukora nkabo hari umugabo mutarigeza wambara mask hari umugabo mutarigeza wambara gapfukamunwa ubwo ba Obama ba Joe Biden uyu mu president wa America uretse gutorwa ba Trump bagiye bambara udupfukamunwa abaherwe bahambaye bagiye bambara za mask ariko Jesus haleluya uyu mugabo Yesu nta mask yigeze yambara ariko si wundi wahereye aho ngaho nimba hano kwisi itegeko ryarashyizweho rikavuga ngo buri gihugu cyose mubwirize abaturage banyu ngo bambare mask nimba hari umugabo umwe witwa Yesu Kristo utaregeze yambara mask kuki wumva ko ibyo atabishobora yo niyo mpamvu Yesu Kristo akuntumyeho yampaye ubuhanuzi nkuzanira mukobwa we alabima sala kotra peleki eta la cross hari umukobwa Imana impishuriye kandi telecrossi elebro Imana rambwiye ngo ari muri Canada uyu mukobwa apfushije amako inshuro zirindwi yo umva mvugane nawe wa mukobwa we upfushije amako zirindwi ku nshuro ya munane ndimo ndabona warimo witegura kuba wakora ubukwe ariko muri wowe uri muri baza ngo bizongera bikugendekere nkuko byagenze nakubita izo mbaraga nakubita abadayimoni basenyaga ubukwe bwawe mu izina rya Yesu Kristo akira imbaraga y'ima akira amavuta y'ima Imana irambwiye ngo amwe mu mazina witwa Grace Grace witwa Grace umva Grace we ahuri aho ngaho muri Canada Imana ikuntumyeho Imana irambwiye ngo ntabwo uri bupfusha ubukwe amen ntabwo uri bupfusha ubukwe amen Yesu Kristo utaregeze wambara mask ahindura amateka yawe haleluya mbonye ukora ubukwe bwiza bwiza bw'igitangaza ubukwe bwawe buzaba urimo abazungu buzaba urimo abakomeye n'aboroheje ayi yo mbega ubukwe bwiza uzakora la pele ko si eta tre belle grosse a fo qui tres c'est crime sa fo harundi mukobwa Imana impishuriye Imana irambwiye ngo uri mu gace k'iburasirazuba hano mu Rwanda naha mu Rwanda uri burasirazuba uri hano mu Rwanda uri mu gace bita Kabarore hano iburasirazuba Imana irambwiye ngo wari wamaze guterwa n'uburwayi bwo kwishima umubiri wose warimo wishima umubiri wose hari ibintu watambutse wa mukobwa we ariko hari impamvu Imana yampaye kuzana ubutumwa bwiza uyu munsi wa none n'ukugira ngo nawe iyi message izakugereho kandi mu bantu bazakurikirana ubutumwa bwiza nawe Imana irambwiye ngo uzabukurikirana iyi message uzahita uyumva Imana irambwiye ngo hari ibintu watambutse ibyo bintu watambutse telecrossi elebromeza foleta byaguteye kwishimagura umubiri wose akiri imbaraga zima akiri magazima kiganza cy'ubiteka imana kiramburwe ku mateka yawe kiramburwe ku mubiri wawe Imana irambwiye ngo urakize amen ukize nonaha amen mukozi w'Imana soza iri jambo ijambo ryatubwiye ngo abitorero bagira umwete bakimara kumenya makuru yuko Petero ngo yageze muri gereza ubundi nimukubwiye ari muri iminsi nkababwira ngo twebwe Paulo uyu mugabo yavuze amagambo akomeye mu rwandiko rwa kabiri Paulo yandikiye abikorinto ibice 10 n'umurongo wa gatatu hereye aho ngaho yaravuze ngo nubwo tugenda afite umubiri w'abantu twambara nk'abantu twambara gutye sibyo tuduhahira hamwe nk'abantu ariko ngo intwaro zacu ngo zigira imbaraga aya magambo turimo tuvuga agira imbaraga kuko ntabwo tuyavuga mu buryo bwacu tuyavuga mu buryo bw'Imana ngo intwaro zacu ngo zigira imbaraga ngo imbere y'Imana ngo dukubita hasi bihome tukabisandaza uhari bihome birimo biriduka n'isi y'umwuka haleluya neza matwi itegure kubana igihome cyane kiri imbere yawe kiriduka mu izina rya Yesu Kristo igiteye ubwoba cyane ijoro n'ikizantera ubwoba yaramfashe maza mpindura ibirimi by'umuriro ubugenda twika ndasenya kubwa izina rya Yesu turakomeye za mamazi nsinzi ya Yesu zavuga gukomera kwe
sinzahwema kubibwira abazankomokaho Yesu ni ntwari mu ntambara najya nanirwa arakomeye igitinyiro cye cyuzuye muri isi yose nta muntu numwe wabasha kumugira inama ibyo yategetse byose birakwiriye arakomeye imbere yacu ari yacuza umwijima wicura burindi hirya no hino nta nzira yariho yo gutabarwa mana we uzankumura byo uradutabara imbere yacu ari yacuza umwijima wicura burindi hirya no hino nta nzira yariho yo gutabarwa mana we uzankumura byo uradutabara hari telefone ugiye kwakira yo mugisha mukozi w'Imana Imana yarambwiye ngo hari telefone yo mugisha ugiye kwakira haleluya kandi Imana yarambwiye ngo igihe kirageze ngo Imana ngo ikusanyije imirimo yose wayikoreye ngo Imana yibutse isezerano yagusezeranyije uyu mwaka utararangira Imana yarambwiye ngo mu bantu Imana igiye kwerekana ikimenyetso cy'ibyiza iri jambo Imana yarambwiye ngo ni iriya ry'ubuhanuzi Zaburi ya 86 n'umurongo wa 17 Zaburi 86 n'umurongo wa 17 Imana yarambwiye ngo hari amezi atatu ari imbere yawe ukwezi kwa gatatu ukwezi kwa kane ukwezi kwa gatanu ngo aya mezi uko ari atatu ngo na amezi Imana izakwerekamo ikimenyetso cy'ibyiza haleluya tuzamura Imana icyubahiro haleluya haleluya edeba haleluya rabinema haleluya abaya sa haleluya haleluya abitorero abitorero bamaze kumenya makuru yuko Petero yafunzwe ari muri gereza bamushyize mu kazitiro ngo abitorero ntabwo bigeze batashyira abantu abantu muri iki gihe bari mu guhura n'ibibazo bagatashyira abantu ariko nkubwiza ukuri tugeze mu gihe cyo gushyira amavi hasi tugasenga tugasenga iki ntabwo ari igihe cyo gutashyira abantu iki ni igihe cyo gutashyira Imana abitorero ngo bagire umwete wo gusenga Imana ngo gusabira Petero haleluya Imana yumva gusenga mukozi w'Imana Imana ijya yumva gusenga Imana yibutsa abantu bayo igituma marayika haleluya ngo Imana yohereza marayika ituma marayika marayika ngo araza ngo asanga Petero aryamye ngo yera aryamye aho ngaho muri iyo gereza ngo marayika akoma Petero mu mbavu Petero ngo agira ngo abirose mu nzozi ngo marayika w'Imana aramubwira ngo Petero byuka kenyera ukwete inkweto Wambare Petero ngo arabyuka yabanje kugira ngo ninzozi nkubwise ukuri ubuhanuzi nkuzaniye ntabwo ari inzozi oya ntabwo ari inzozi ntabwo ari inzozi wa mukobwa ntabwo ari inzozi wa musorewe Petero akimara kumva ibiganza bya mareka w'Imana ngo agira ngo nibisanzwe agira ngo abirose mu nzozi ariko mareka w'Imana abwira Petero amubwira ngo byuka byuka ntabwo ari inzozi byuka nonaha Petero ngo arabyuka mukozi w'Imana ngo akimara kubyuka Petero ngo ateye intambwe inzugi ziba open haleluya kamhanurira abantu muri amasaha hanurira abantu kuri uyu munsi kuri itariki hari inzugi zari zikinzwe imbere yawe sinzi imyaka zimaze zikinzwe ariko mavuta mpagazemo inzugi niziba open mu izina rya Yesu amen amen ntitaye ku mateka yawe ntitaye kubyakudindije ntitaye kugihe umaze mu gihe kibazo ariko nge nitaye ku mbaraga z'ijambo ry'Imana ijambo ryarambwiye ngo yohereze ijambo rye kadukizirwa amen Iri jambo ry'Imana mbwirije kano kanya rihure n'ubuzima bwawe. Haleluya. Imiryango ikimo. Haleluya. Amateka y'abahindu. Haleluya. Amarembo yuguruke. Mukozi w'Imana. Nsoza. Ndimo ndabwira abantu muri iyi minsi nkababwira ngo abantu bari mu guhangana n'ibi bihe turimo bya COVID-19. Abari kubishobora. Ngo ndabwira abanyamwuka. N'abantu amaso yabo bari kuyahanga nyiri bihe kuruta kuyahanga kubihe. Haleluya. Iki kintu cyumvikane neza. Abantu bari gushobora guhangana n'ibi bihe turimo bya COVID-19 baba Kristo n'abantu bari guhanga amaso kuri nyiri bihe kuruta kuyahanga kubihe amaso yawe nshuti muvandimwe ndifuza ko ahindura icyerekezo nave kubihe abuga amaso yawe ayerekeza kuri nyiri bihe kuko nuyashyira kuri nyiri bihe imiryango yari ikinzwe irakinguka amarembo wabuze urayabona haleluya ibyari byarapfapfanye ijambo ryarambwiye mu gitabo cy'itangiriro ibice 21 satira umusozo n'umurongo hafi gutyo wa 16 haravuga ngo abagaragu ba Isaka bafukura amariba
abafilisitiya bari barasibye birashoboka yuko mu buzima bwawe hari amariba yari yaramaze gusibwa n'abafilisitiya hari imbaraga z'abadayimoni zaje zisiba ayo mariba ariko umva ijambo ry'Ima ngo bagaragu ba Isaka bafukurira baryambire bararitonganira ngo baryita Eseki bafukura irya kabiri naryo bararitonganira baryita Sitina ariko irya gatatu irya gatatu ngo barifukuye nti baritonganira haleluya baryita Rehoboti injira muri Rehoboti yawe haleluya injira muri Rehoboti yawe amen ntitaye kumiraba yose wabonaga imbere yawe ubonaga mu buzima bwawe injira muri Rehoboti yawe musore injira muri Rehoboti yawe mama we hari umama imana impishuri umva mama we uri mu Faransa imana irambwiye ngo umaranye ikibazo cy'umugongo mugongo urwaye bw'umugongo urwaye umugongo igiye kingana n'imyaka 2 ariko nkibwiriza hano muri aka kanya ndumva ijwi ry'Imana rimbwira ngo Esperance we witwa Esperance uri mu France imbaraga z'Imana zigukize uwo mugongo haleluya akira gukira akira gukira haleluya akira gukira akira gukira Yesu Kristo wakizaga kera mu bihe bya Petero n'uyu munsi aracyakiza haleluya zamara kwizera Esperance we uri mu France nakubonye kuko imana twiringiye no muri present imana twiringiye no muri preza imana twiringiye no muri sia imana twiringiye no muri potent no muri pota ni imana y'inyembaraga ni imana ibera hose cyarimwe ni imana ishobora byose esperance imana irambwiye ngo uwo mugongo urawukiza amen kandi gukira ni nona ntabwo aresho soza mukozi w'imana yego wadufite igihe gitoya yego kugira ngo iri jambo rize gukorera abantu ndifuza ko bahagara mu bintu bitatu yego ibyo nshoreje cy'ambere ni bagiye muri Yesu Kristo neza yego hariho abakristo muri iki gihe batari muri Yesu neza bari kuri Yesu icyo ni cyane kuba kuri Yesu no kuba muri Yesu biratandukanye abantu bari kuri Yesu n'abantu bajunditse Kristo baramujunditse ariko bari muri Yesu baramumize amen abamize Yesu bamufite yarinjiye muri arabakorera bitangaza amen no muri covid yesa aracyakora cyakabiri cyakabiri amaso yabo nibayakure kubi bayerekeze kuri nyiri bihe kuko abantu bari buneshe muri bihe turimo n'abantu bari bukura amaso yabo kubihe bakayerekeza kuri nyiri bihe icyagatatu soso nabyumva yego ibintu byose biracyashoboka byose biracyashoboka murakoze cyane asante bosco imana igumugisha umuntu agukeneye ashobora gukubona te ya umuntu ankeneye mfite telefone nkoresha no kuri whatsapp ni 0782 28 28 0 7 kasubiremo rimwe 0 7 28 28 0 7 ariko hari handi yanamboneraho kubona ibyigisho youtube channel yanjye nshishaho ijambo ry'ubuhanuzi buri munsi rwose banyarukireyo yego bakuba kandi bagende bakandeho bakore subscribe kuri subscribe biroroshye rwose iyo channel yange yitwa Yesu arakiza TV Yesu arakiza TV ngayo nguko rero ni Pastor Bosco twari kumwe birashoboka ko waba ufite igitekerezo inama ushaka kutugira cyangwa se ufite nk'umuntu ushora kubuza ufite impano wavuga muzamusure tuzamusange aho yabare yose twagiye none nange mfite telefone ushora kugumamagaraho kugira ngo tujye kureba izo mpano zanyu ndetse turusheho no kubafasha n'ibitekerezo byanyu ni 0 7 8 4 9 1 6 0 ni Jacques Musonera mwari kumwe mugira amahoro y'Imana ukuboko kwiza kw'Imana kwabonekeho muryame neza murote neza mwerekwe abagiye mu kazi mugakore neza Imana iba umugisha mu izina rya Yesu amen.